Hello family, hello friends, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza, ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze, mwebwe muhane natwe umunsi ku wundi, mwe mudukurikira gatanu kuri gatanu, wowe ufata umwanya ugakora like, share, comment, wowe wakoze subscribe, ni ukuri ndagushimiye cyane, Imana iguhe umugisha. Uyu munsi rero tugiye gutemberana ahantu heza cyane bita Muhazi Flower Beach. Muhazi Flowers Beach, umva ni ahantu heza, ndahabatuye, najyanye n'abashuti banjye, ni inkoramutima. Urabona ahangaha twari turi mu modoka dutegereje abandi, tuvuga ati gute twaba turi bored, dushaka ukuntu nyine turaba twifata akavidewo, twifotoza, dusuhuzanya, umva byari ibintu byiza cyane, umva twari dukeye, umva twishimye. Ahangaha twari i Remera, uwo nguwo bamwita Mama Joshua, uwo bamwita Melissa, umva twari twishimye pe, umva byari ibintu bidasanzwe. Uyu bamwita Baby mwa, umva uyu ni Diane, mbese byari ibintu bidasanzwe, twari twishimye, twararirimbye, twarabyinnye, twagiye duhagaze mu modoka kuva i Remera kugera i Rwamagana, twagiye duhagaze turirimba, tubyina, twe twishimye, umva byari ibintu bidasanzwe. Twitwa Inkoramutima Family, twari tumaze imyaka 3 turi inkoramutima, mbese twari turi kubyizihiza dushima n'Imana yuko yaturinze, yabanye natwe. Ntabwo biba byoroshye yuko abantu barenze 5, 6 bashobora kuba bahura bagahuza, bakumvikana, umwaka umwe ugashira, undi ukaza, undi ukaza. Nyine twebwe ntabwo tubifata nk'ibintu bisanzwe, tubifata nk'ibintu birenze, tugashimira Imana buri uko umwaka wuzuye. Ahangaha rero twe tumaze kunanirwamo, buri wese abaye bored muri telefone, umva ariko n'ubundi ibiganiro byari biri mu matsinda, tugenda twumva n'indirimbo gake gakeya, umva ibintu byari byiza cyane pe. Uyu munsi wari umunsi mwiza, umva simbabeshye pe, ni umunsi nagizeho ibyishimo, twarishimye, umva umuntu utarishimye ntazi Imana. Kuri uyu munsi umva wari umunsi udasanzwe, twishimye. Uwo bamwita Natasha, uwo ni driver wacu, driver yagendaga atoza niko ni gute abantu b'abakobwa, abagore mushobora guhura mugahuza, mugapanga gahunda mukayumvikana no kugeza ikunze. Umva nyine nayo byari byamushanze, afite amatsiko menshi, afite ibibazo byinshi cyane byo kutubaza uko twahuye, uko twamenyanye. Oh, umva twagiye tumusobanurira. Ahangaha rero twe tuhageze, ngira ngo murabibona, welcome to Muhazi Flowers Beach. Wow, aha ubwo twari tuhageze rero, umva ariko ubwo twari twananiwe kubera kuza duhagaze, turirimba, tubyina, duseka, umva dushima Imana. Imana yakoze ibirenze pe, Imana yaraturinze. Twatangiye turi abakobwa, harimo abadamu 2, ariko ubu ngubu tumaze kurenga abadamu 7. Urumva rero Imana yakoze ibirenze, ubu ngubu turi umuryango w'inkoramutima w'abantu 31, harimo abakobwa, harimo abamama, mbese Imana yakoze ibirenze. Wow, iyi foto murayibona, twari dukeye, dusa neza, turi utunyange. Aha rero twari tugeze aho imodoka iparitse, tugiye kuvamo tukamanuka, twambutse n'amazi, twagiye mu bwato. Wow, urabona ukuntu dusa neza, turi utumarayika, turi beza. Wow, aha rero twe turi mu bwato, umva ariko umunwa wari waturenze, turi gusakuza, umva twari twishimye pe. Ahangaha buri wese yari yishimye, buri wese yari anezerewe. Umva ese nawe ugira abantu b'inshuti? Ese nawe ugira inkoramutima? Ugira abantu se muhura mugahuza, mukishima, mukanezerwa, mukenjoyinga, mugashima Imana yuko muriho, mugashima Imana yuko yabahuje? Wow, dore ahangaha turi beza, turasa neza. Umva twari twahisemo dress code ya white hejuru, hasi jeans, umva turi beza pe, turi utunyange. Wow, umva ahangaha nyine twe turi mu bwato, turi kwambuka ngo tujye hakurya, abariho nyine turuhukira, niho bari baduteguriye, tugomba kuza kuruhukira, tukicara, tukaganira. Twariye amafoto, umva agafoto zitwe twamutesheje umutwe. Ngo bamwita Esther, wow, she's just so beautiful. Bamwita Keza, wow, muri beza, ndabakunda, umva muri inshuti nziza, igihe cyose nshima Imana yabampaye. Umva ahangaha twabwiraga uwari utwaye ubwato ati genda gakeya tutuzengurutse. Ahangaha muratubona noneho twahinduye dress code. Wow, turi beza, umva turi utunyange, umva turi birimo Imana ikunda, yishimira. Kugenda mu mazi byari byiza, twumvaga nyine yakomeza akatuzengurutsamo, ariko nyine ntabwo byari gukunda kubera ko inyuma yacu hari indi bisi y'abandi bantu nabo baje nyine baje kuhasohokera nyine, ubwo urumva nabo yagomba kugenda akabambutsa, ariko nyine yaradutindijemo ukuntu twenjoyinga twifotoza. Dore n'ahangaha twasaga neza ku magofero yacu meza, amakanzu meza, dore keke urabyumva, twaje tubyina tugira gute, umva nyine turayikoma iragira. Dore ibiryo ibiryo byari biryoshye, dore ifi, dore ifiriti, umva dore inkoko, byari ibiryo biryoshye pe, umva byari biryoshye, umva twarishimye, twarariye, twaranyweye, twaraganiriye, twashimye Imana. Ni ukuri Imana izakomeze iturinde, itube hafi, itubere umujyanama. N'ubundi twebwe ubuzima bwacu ni ubwo kwizera Imana, kuko niyo itubeshejeho, niyo yaduhuje, umva byose ni ukubera Imana. Tuzarenza indi myaka umva turi kumwe tukiri inkoramutima. Ubu ngubu twe turi kwizihiza imyaka 3, tuzizihiza 5, twizihize 10, twizihize 20, umva tuzizihiza imyaka myinshi cyane, tuzaba tukiri beza, tugikundana, tugishyira hamwe. Umva hano twarariye, ibiryo byari biryoshye umva byari biryoshye, ntabwo nabikubwira ngo ubyumve. Umva twararinda turazegeka, tumaze kurya gutaha biranga, turagenda turicara mu busitani turaryama, tugira gute, umva turazenguruka kugira turebe yuko ibiryo nyine byagabanuka, ubundi umva byari biryoshye. Thank you so much, mwakoze kubana nanjye.